Kamaro, uri kujyayo? Ngiye mu Nzove. Ugiye hehe? Ngiye mu Nzove. Itaba telefone, aya ni amafaranga, mbabarira. Nayo bengengeza hano ku kagari. None ubwo manuka se njya ahahoze Sikoro? Ahahoze Sikoro mu kabari kari inyuma. Sawa. Kamananga yarakize sha. Ngiye kwamamariza MTN Nyagatare. Kamananga yarakize, Nyagatare mama. tujya ahantu bita Ingoma. Yo! Wa mugabo w'inzazame witwa Jeremiah Musizi ari hehe? Uwo mugabo ntabwo ari serious. Yaguye ibishuro bya transition. Yarazamye Imana. Ya Jeremiah yarasazamye. Niwe mugabo wa mbere wasazamiye muri iyi karitsiye. Oya, oya. Oya, kuri YouTube se wamuhaye iki se wazamufurowinze? Wazamufurowinze se? Wazamufurowinze? Twarakora. Nyine azagufurowinge nyine. Azagufurowinge nyine. Jeremiah niwe mugabo w'inzazame uba muri iyi karitsiye. Nta gahunda ugira, ugura umuntu inzoga ukisubira, niyo umuguri ukayinywaho. Ni ukuvuga ngo nta gahunda n'imwe iba mu buzima bwawe. Ubundi wowe ntacyo umaze ku isi. Twagiye sha kuntaraga. Ngwino ngware kuntaraga, nta kibazo. Twagiye kuntaraga. Motari se motari kuri Sikoro man, kuri Sikoro. Yeremiya uranga uri umusinzi wigira umusazi, ariko ibisazi biragutama, umusazi atinya nyina. Asigaye kamwe nka posite wanjye. Na TV rero ufite impangwa ikosoma kundusha, imaze kunywa inzoga nk'esheshatu irariye, none iravuga ngo iracyabura agacupa kamwe. Ubu se ko Mana yanjye nzagira inyota, ngire n'iyimangwa, ibintu uzabivamo. Uzihangana Kamana. Reka nakora neza. Akazi ko agashoboye. Ariko na mugabo yarariye. Washinjije ko nta kazi ashoboye. Sariye se? Nariye nta kibazo, ariko niko nsigaje. Ese ufite amafaranga Kamana? Ah. Washinjije ko nta kazi ashoboye. Igero kirimo amazi hano. Yagashoboye. Tugasubize n'utubido tuvome, reba n'akandi karimo hano. Se hari kazu wahaza? Wahaza? Eh? Reba ku kazi. Utubido turimo amazi. Wari wahaza? Oya, ntabwo wagize gute. Reba utubido tutarimo amazi. Urazusuza abafana ba pe. Ku 9. Ku 9 ni rendez-vous kuri Super Cup. Kuri Super Cup. 9 Super 8 ntabwo ari kuri 2, ni ku 9. None se ko nabatumiye muri Rwanda nuza Rayon Day muzaza. Rayon Day muzaza kuri 29. Ese twe twabatumiye tujya ku Murindi. Yego. Kamananga ari yasinze, ntabwo wagiye. Kamananga ari yasinze. Kamananga ari yasinze. Mubwire se watangiye kuvuga ijambo. Singake bakinze. Sawa, naho nagiye. Wa Kamananga yagiye kwibomorera. Naho nagiye. None se muri tente yicayemo ntabwo baje bakamwimura bakamujyana mu mwanya w'icyubahiro imbere. Kenisi yambaye neza wa ruhinja buri munsi. Ubundi rwamujyaga abantu bose mubone ko bahageze. Oya, wabibonye ku gihe nyine. Ni ku gihe. Kamara.